Murakoze cyane inshuti bakurikiye Igitangaza TV. Ndabaramukije, nitwa Rutarimbana umugayo mu ruhame mu ruhanga rw'abagabo, ngaserukana inganzo ngarigaritse umuco nyarwanda ikabarubenga bigarama. Guma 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 guma. Amazina yanjye nitwa Dusabumuremyi Theoneste, ndi umusizi utari umusigano. Aba rero ndi intore y'imbonezamihigo, abarizwa mu isibo yo gukunda igihugu, abandi mu ngamba y'indahangara. Guma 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 guma. Murakoze cyane inshuti bavandimwe mudukurikiye kuri Gitangaza TV. Mwari bambajije impano mfite uko zaba zingana. Mfite impano nyinshi rero, mfite impano y'uburirimbyi, ndi umuhanzi. Nkagira impano y'ubuyemusi, kuyobora amakwe murabizi muri rusange. Nkagira impano yo kuba ndi umwisi w'amazina y'inka, mvuga amazina y'inka. Nkagira impano yo gusaba abageni ndetse no kubasabwa. Nkagira impano kandi yo kwigana amajwi y'abantu atandukanye. Ngira ngo ibyo biri mumwe mu mpano mfite.